K'agashike kanjye gatoya. Anise. Anise ureba. Ageze gutya mba namubuze. Uramubuze? Cyane rwose. Umuburiye he? Ahubwo ni amakuru wabuze. Mana yanjye, Anise tunaherukana kera pe, duherukana kera, ariko nagufasha tukamuhiga, nkareba mu nshuti zacu nyine uko twagendanaga, nkareba ko ntaho yaba yaragiye. Cyane rwose wamfasha, urumva kuko ntabwo ngiryama, singisinzira pe. Buriya kibikoze yarakira umwana pe, ariko yaba ari umuntu, yari umukobwa mukuru amaze gukura, ntabwo gukeka ko yashatse, ariko Oya. yarakiri umwana. Anise yari akiri muto, ntabwo ari umuntu wo gushaka. Nese mwapfuye iki kugira ngo agende? Ntacyo twapfuye pe, ntacyo twapfuye. Yagiye agiye guhaha ntiyagaruka. Narashatse ahantu hose, nagiye kuri polisi, urumva, ndashaka hose, wapi, naramubuze. Ndumva ntazi ubwo, ndumva bindenze, gusa nzagufasha nyine ndebe ko twamubona. Ni ibibazo, ni ibibazo. Ibibazo pe. Ni ibibazo, kandi wenda tugende dukomeze dushake, wenda Imana izabikora. Okay, nanjye nyine naringiye hariya, reka ngende, ubwo nzaguhamagara nkubwira uko bimeze. Uzaba ugeze neza kabisa. Nta kibazo, gusa ukomeze wihangane. Oya, nuko ukomeza ukamfasha. We gasiha, we byuka, we zana urwo rutwe rwawe hano, zana urwo rutwe hano, we zana. Umva we, nyine nimero za musaza wawe vuba, nyine nimero za musaza wawe, we gasiha. Uzi ko nakuniga ukahita uhera, wa musenzi? Uzi ko nakuniga ukahita uhera? Mbwira nimero, we gasiha, we mbwira nimero vuba. Ryama aho ngaho, ryama, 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 ubika umutwe wawe mu ndabo vuba. Ryama aho ngaho vuba, ryama nyoko. Ahe. Musaza wawe natama ibyo nshaka, ibyo nshaka, urarara uciwe umutwe, ndaguca umutwe. We makayawe. Nukuri nta nubwo nzongera kuvugana nawe n'ubu. Mva musenzi, urumva, ntugende wanjye, urumva, mushiki wanjye ari hehe? Ntabwo mbizi, mperukana nawe cyagiye usanga mu rugo, ntabwo nanongera kuvugana nawe. Ngo nkubwire. Ndakumva. Siko leta ngukuramo amaso wowe, nka musenzi we. Uruzi mushiki wanjye? Ndamuzi, bamwita Alice. Nahita mwica, urumva, ntugende iwanjye, ndamushaka. Nonese ko mwari mwarambujije kuvugana nawe, ntabwo nongeye kuvugana nawe. Ayiwa, ayiwa! Urashaka? Mwambabariye mwoka byara, nta bantu bararavuga mu ntabara. Ariko tegura umutwe ngwereke, mufate umutwe ngwereke, cici. Nonese mugiye kukamena? Fata umutwe neza. Mukamena? Fata umutwe neza nanjye neza, cici. Ni ukuri nzagufasha kumushaka. Urambwira hari ntacyo ubimbwira. Ntabwo mpazi, mwambabarije. Oui, alors? Umva, ni njyewe ufite mushiki wawe. Ngo iki? Kandi nkubwiye yuko nyuma y'amasaha 24 utarangezaho amafaranga nshaka, ndahita mukata umutwe. Urashaka amafaranga angahe? Ayo wifuza yose naguhereza, ariko mushiki wanjye, urumva rwose nakwinginze, ndagusabye, ndapfukamye. Amafaranga yose ushaka ngenda yaguhereza rwose. Ndashaka ko ubikora vuba. Eh? Ndakubwiye ngo uraramuka utabikoze nk'uko mbikubwiye, uzamusanga hariya ari umupfu. Ariko urimo urakina nanjye cyangwa? Sawa, gahunda ni iyo ngiyo, ubwo ibindi tuzaba tubivugana. Cegerayo urutwe rubi gusa. Umva nanjye mushiki we. Nakubwira ngo ukuri ukuri ndarenga. Ndamuhambura. Gama. Haguruka. Haguruka. Ugeze amahirwe. Ugeze amahirwe we nanjye gukata umutwe. Uriya muntu atampamagara. Ariko urumva ibintu bibanga. Azagira umuntu mwumva avuga ngo naragushimusa. Si nzagukorera. Uragera mu ibagiro ry'inka muri bamayezi ukuntu abatema. Kuri boss, nkuko uzi umuntu agenda mu isayo agaheramo, nanjye nzabimira bungura, ndenzeho isayo, ndenzeho urwiri n'urwina, byose ibyo ushaka nzanabihambira n'umushipiri, nuko ntabwo nzabivuga. Ndumvise gato ko ninjya gukora ibyo bintu nagushimusa. Zora n'ibibazo. None se boss, niba nta kibazo mwamubariye nkabafasha gushaka mushiki wawe. Se nakwizera ute? Ni ukuri ntabwo nzagutenguha, ni ukuri kw'Imana. Ntacyo urumva. Ndakunda. Ntacyo. Gusa akazi wagakora neza. Nagakora, ni ukuri mubyeyi nagakora. Yewe ntabwo n'amafaranga urumva. Tugende dushaka uriya muntu nyine asabye amafaranga twamugambanira urumva. Nyuma noneho akabona ibibumaho. Ni ukuri nabafasha. Noneho tuze guhurira mu gishanga kuri ka gahanda kapfuye hamwe no ku nturusu urumva. Yego. Tuze kuhora saa 12 za nimugoroba. Ndabona ntacyo turi kumwe. Okay. Sawa, noneho wowe bitegure neza. Nari nagiye handi kureba ikibanza handi mu rutoki, ariko kanze ndaje kutuvugana. Sawa. Biteze. Shandaho kabisa, ariko wapi? Ese nawe ujya uhagenda? Njya magenda, dore inyuma aho ngaho hari inka tuhafite, mba naje kureba ukuntu ziba zimeze. Ariko aba ari danje. Bo nanjye nari ndi muri deal yo gushaka ikibanza hano hantu. Ahubwo nkubonye nari mukeneye. Urabizi yuko ntari bijyanye nawe. Ariko mfite umuntu uri kungendaho muri business. Uriya mutipe dukorana uramuzi, uriya dukunda kuba turi kumwe cyane, bamwita ngo ni Njayi. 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 Ka gahungu k'ubusatsi burebure se. Mva ngeze habi. Ukorana n'ubutipe nka buriya mubura mamupanga ibiki mwana. Uzi yuko ejo bundi yaneze abantu. Bari banyishe. Bari banyishe. Ubuteze abantu. Ubu ngubu urabona cyane rwose. Inama rero nakuyira. Uwo mukaritasi niba arashatse kukwirenza, wowe ukabimenya mbere ye. Mubanzemo. Mwana se reka mubwire, sibyo? Njya mbona afite abantu bakunda kugendana. Byiza. Njya mbona akunda kuba afite abantu bakunda kugendana. Wamfasha ukanshakira nanjye nk'abasore nka batatu kubwo tuzamugwa gitumo tukamujwigiriza. Urabona yavamo umutamiro wanjye njyenyine. Aha. Nicyo nkwemerera rero. Kuri ndavuga iby'abasore. Yewe kariya ni akagi. Uzi akagi kabisa? Bana. N'ibishishwa byose. Nibyo ngibyo rero. Ngaho nkorera akazi bite biva mu nzu tugakure mu nzu. Tugakure mu nzu. Cyane rwose. Esha kuri ishumi yanyu noneho ndaguca ngahera. Nawe nyine urebe nk'umuntu nyine. Tuzabikorana ariko. Oya nta kibazo nge ndahari. Ngewe nzagafata. Noneho nimara ugafata nguhamagare uze. Ubanze nzakagubanyura. Icyo bita gutorotira. Ubanze ugatorotira, ujya wakura mu matwi. Hanyuma mpite nza ngira ngo. Warunyisha ahubwo ari siko nari mpfuye mbere ye. Naho ubundi nari ngiye da. Humura. None se ubwo ngubwo gahunda tupanze ryari? Wowe ahubwo mbwira, mbwira igihe yabonekera turi fresh. Kuwa gatandatu. Kuwa gatandatu? Yewe. Ibyo nta kibazo. Okay, ubwo Gusa ubundi waje tukanajyana mani ukareba icyo kibanza cyangiye kugura. Ah, Tukajya go tugende ngereyo ndebe, wasanga ujya no kugura ikibanza cyiza da. Oya, humura, ndanakugurira icupa. Ni kwa musenzi, ninde waguhambuye? Ninde wakubwiye ngo uhambure? Ninde wakubwiye ngo uyihambure? Umva nkubwire, guhera aka kanya ntabwo ukivuye hano. Nari nje kukurekura, ariko ntabwo ukivuye hano wa musenzi, kuko n'ubundi wambonye mu maso. Umva, ugomba kuguma hano paka, kandi musaza wazaramuka amenye ko uba hano, nzahita nkuca umutwe. Turi kumvikana? Usigaye ufite ubwenge buke. Haguruka, haguruka, ajya mu gikari rwa, tugende, tugende wa musenzi. Zamu. Niko ngo byagenze bite? Cya byihorere ibibazo. Hey. Duga urabye dukorana business nyinshi. Oya, tunakoranye igihe kirekire, ariko buriya Duga buriya urumva mushiki wanjye naramubuze. Naramubuze rwose, wandwa ntukamfasha, urabizi twarakoranye business nyinshi. Kagashiki kawe gatoya? Mushiki wanjye mutoya naramubuze kabisa. Ase nk'uyu muvuna muheto waba warakujyaniye mushiki wawe ubu nubahe? Nta n'amakuru waba unafite se hafi kugira ngo umuntu tube twanamushaka? Ase ubundi urinda ibintu bimwe byo birinda bijya kukubaho bikamara icyo gihe cyose, ubundi wowe ureba hehe? Cya wa muntu we, nduga urabizi turaba mafiya, urumva? Ibyo ndabizi. Uri umuntu mfashe umuntu wagerageje gukora kuri mushiki wanjye, yahita binyamyanyama. Nawe ufite uburangare, ufite uburangare pe, ufite uburangare. Icyo wakoze icyo nagufasha, shaka umuntu waba ubyihishe inyuma uwo ari we wese, njyewe uzampamagare, nzagufasha nk'umuvandimwe. Dore nabizi gufata nk'umuvandimwe, twakoze deal nyinshi, urumva? Buriya urabimbwiye numva ndababaye. Ariko ntacyo njaye, uwo muntu yaba dukoze mu nkokora, kuko akazi kacu twaba tugahagaritse. Urabona ko uyu muntu adusubije inyuma. Sha waba ugeze neza. Nzagufasha. Waba ugeze neza rwose, waba ugeze neza mbonye mushiki wanjye. Nibaza nk'umuntu utinyuka akajya gushimuta umuntu mu mafi, niba yaramushimuse, niba kuko yaba yarapfuye mba nabonye umurambo, ariko niba ntarabona umurambo bivuze ko akiriho. Njaye, sawa rero, nari nzamutse mu rugo hari abantu bari kunshaka. Ubwo ngubwo wowe nuramuka umenya amakuru iyo ariyo yose uzahita umbwira, njye nzahita mutabara nk'umuvandimwe, sibyo? Oya, rwose umfashe. Sha, ndababaye, ndababaye ariko. Oya, ugomba kumfasha kabisa. Oya, ndababaye. None ubutaha ningaruka uzanyongeza, urabona ko ntwaye myinshi. Sawa sawa, ufite n'inkweto mwiza rwose. Okay, sawa noneho. Fete, Fete. Iyi Vete uri kuvuga ninde? None se uranyibagiwe akanya musaza wawe? Musaza wanjye? Ntabwo muzi, n'iyi Vete uri kuvuga ntabwo muzi. No, akanya se uranyibagiwe? Oya, ahubwo uri kumva. Urabona naberwa mushiki wanjye. Oya, wanyibeshye uri kuntinza, ahubwo kantahe. Ibi ntabwo bishoboka, ibi ntabwo byabaho, urumva? Nzakurikirana, nzamenya neza amakuru. Ntabwo nyuzwe muri njyewe nubwo nyize umusazi.